Hello my people, my brother, it's your boy MC Mansa on Rwanda Samani .youth talk ku mugaragaro. Uyu munsi MC Kabanda Fils umenyerewe mu misango y'ubukwe bwa Kinyarwanda bateguriye .youth talk, ariko by'umwihariko tugiye kwibukiranya amwe mu mateka yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda. Turebe abami bagera kuri 28 bayoboye igihugu cyacu cy'u Rwanda. Turatangira ku mwami wa mbere Gihanga wa mbere Ngoma ijana, hakurikirwa na Kanyarwanda Gahima, hakurikiraho Yuhi wa mbere Musindi, hakurikiraho umwami Ndahiro wa mbere Ruyange, hakurikiraho umwami Ndoba, hakurikiraho umwami Samembe, hakurikiraho umwami Nsoro wa mbere Samukondo, hakurikiraho umwami Ruganzu wa mbere Bwimba, hakurikiraho umwami Kirima wa mbere Rugwe, hakurikiraho umwami Kigeri wa mbere Mukobanya, hakurikiraho umwami Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi wa mbere, hakurikiraho umwami wa Kigeri wa kabiri Gahima wa kabiri, hakurikiraho umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare, hakurikiraho umwami Ruganzu wa kabiri Ndori, hakurikiraho umwami Mutara wa mbere Nsoro wa kabiri Semugeshi, hakurikiraho umwami Kigeri wa kabiri Nyamuheshera, hakurikiraho umwami Mibambwe wa kabiri Sekarongoro wa kabiri Gisanura, hakurikiraho umwami Yuhi wa gatatu Mazimaka, hakurikiraho umwami Kirima wa kabiri Rujugira, hakurikiraho umwami Kigeri wa gatatu Ndabarasa, hakurikiraho umwami Mibambwe wa gatatu Mutabazi wa kabiri Senabyo, hakurikiraho umwami Yuhi wa kane Gahindiro, hakurikiraho umwami Mutara wa kabiri Rwogera, hakurikiraho umwami Kigeri wa gatatu Rwabugiri, hakurikiraho umwami Mibambwe wa kane Rutarindwa, hakurikiraho umwami Yuhi wa gatanu Musinga, hakurikiraho umwami Mutara wa gatatu Udahigwa, dusoreza ku mwami Kigeri wa gatanu Ndahindurwa. My people, my brother, ngabo abami 28 bayoboye igihugu cyacu cy'u Rwanda. This is .youth talk. Hasta la vista.